Muri ekipa ya siporo, umuganga uvura abakinnyi babiri barimo Fall Ngagne ndetse na Asumani Ndikumana, uyu muganga yatangaje amakuru mashya. Aya makuru rero uko ateye ndaza kuyagaruka ku buryo burambuye, ariko ikintu bamwe mu bantu bari kwibaza: ese aba bakinnyi bazagaragara kuri match ya derby Rayon Sports izaba ikinamo na APR Football Club? Ngira ngo uyu mukino uzaba mu kwezi kwa 11. Gusa wenda icyo wamenya, ndaza kubigarukaho ku buryo burambuye, icyo wamenya ni uko aya makipe yombi uko ari abiri arabura imikino ibiri, umukino wa gatatu azahura. Birumvikana ko ubwo match yaje iri vuba hano cyane. Andi makuru ndagenda ngarukaho wenda, ndakubwira ko Tadeyo amaze gutanga prime ku bakinnyi. Ni inkuru nziza cyane ku bakunzi ba Rayon Sports. Ndaza kubabwira byinshi, ndababwira byinshi cyane. Prime ndaza kubabwira byinshi, yayabahaye ku mugoroba w'ejo ku cyumweru. Rwose ndababwira byinshi kuri iyi prime n'amafaranga yabahaye, rwose ari hejuru y'100,000. Tadeyo arimo arikora ku mufuka cyane, yari ari kumwe n'abandi bagabo bagiye batandukanye, ariko batarimo babandi muzi bakomeye ba Paul Muvunyi. Ikindi, murabizi ko uwitwa Prosper Muhirwa, Rayon Sports imaze gutsinda igitego cya gatatu, yahise ava muri stade arimanukira, murabizi cyane. Andi makuru ni uko Rutsiro yakubisemo igitego, Mutarama akishima, Prosper Muhirwa. So, ubwo ibindi ndagenda ngarukaho ni uko rwose umutoza Haruna Feruzi arimo arashaka umuwinger. Ni nyuma y'uko yabonye ko Basane yitwaye neza cyane, ari umuwinger wo kugenderaho. Arimo arareba mu bakinnyi batatu barimo Abdelaziz Rivaldo, akareba muri uyu mwana ukiri muto cyane Sini Paul Jesus ndetse na Adama Bakayoko. Arimo ngo arashakamo umuwinger umwe uzaza uri ku rwego nk'urwa Basane, noneho agafata uruhande rumwe, n'uwitwa Aziz Basane agafata urundi ruhande. Ikindi yagarukaho ni uko rwose ni amakuru menshi cyane agiye atandukanye, ni uko Tadeyo hari ibintu ngo agiye gukora bikomeye mw'abantu mwe. Agiye gukora ibintu bikomeye cyane, ndetse no kuri Bigirimana Bedi watsinze igitego akarira. Ndakubwira byinshi kuri Bigirimana Bedi nawe. Bigirimana Bedi nawe ngo hari impamvu yarize. So rero ngira ngo ni byinshi nagarukaho, byinshi cyane. Abakunzi ba Rayon Sports, muze hano icyo mukeneye kumenya: ese Fall Ngagne, Asumani Ndikumana, iyi match ya derby iri mu byumweru 3 biri imbere, bazagaragara kuri iyi match cyangwa bimeze bite? Yes rero, yes, reka dutangire neza cyane turebe ngo ese bimeze bite. Ku munsi wo kuwa gatanu, ngiye guhera kuri prime uko bimeze, gahunda uko zagenze ku munsi w'ejo. Ku munsi wa gatanu, Perezida Tade yinjiye muri local abakinnyi aho bari baherereye. Ubwo n'imbere ya match ku wa gatanu, Tadeyo yageze muri local aravuga ati: "Rero ahangaha reka tuganire nk'abantu b'abagabo." Mbese na bya bintu umuyobozi agenda arimo wenda yarakaye cyangwa se ubona afite umujinya ari kubwira abakinnyi, yagiye atuje aravuga ati: "Nta bintu byo kuvuga ngo ndarakaye." Nyine yagiye kubaganiriza nyine atuje, aravuga ati: "Abakinnyi rwose mumbabarire, mumbabarire rwose, cyaba ari igisebo, mumbabarire cyane." Abasabye imbabazi, aravuga ati: "Ngiye mumfashe mutsinde iyi match ya Rutsiro, biraza gutuma amafaranga yo guhemba aboneka." Arabwira ati: "Ntabwo ndabemerera prime y'amafaranga turabaha nimutsinda match, ariko icyo mwakwizera ni uko igihe muri mwatsinze match muraza kubona amafaranga." So abakinnyi rero, ku makuru wamenya ni uko baje kuri iyi match ya Rutsiro, bisa naho nyine abakinnyi nyine baje kuri iyi match nyine bashaka kurwanirira Rayon Sport umwambaro, cyane cyane nuko n'umutoza yahindutse. Burya niyo umutoza yahindutse uhita ubona ko abakinnyi rwose, nka Musore Prince ngo arishimye cyane byo ku rwego ruhambaye cyane kuba Afahmia Lotfi atari uri gutoza, rwose ngo arishimye cyane. So rero nyuma yo gutsinda byari ibyishimo, ariko ku munsi w'ejo ku cyumweru, nibwo yabahaye prime y'150,000. Abakinnyi rwose barishima, ngo bari bazi ko araza kubakubita nka prime nk'iya 50, wenda 100, ariko ngo yabakubise igitanu. Abakinnyi rwose barishimye cyane. Abakinnyi ngo bari bishimye bya danger. So rero kuri prime urumva ko ni igikorwa cyiza cyane, abakinnyi bituma n'uwari ufite akabazo ahita agakemura. Wari ufite ikibazo wenda atari yishyura inzu, hari igihe biba gutyo, wenda agahita yishyura. Urumva ko biba ari ibintu byiza cyane. So, andi makuru rero ni uko nk'uko nahise mbigarukaho, umutoza Aruna Feruzi afite ngo gahunda yo agiye gushaka umuwinger uri ku rwego nk'urwa Basane, haba kuri Adama Bakayoko, haba kuri uyu mwana ukiri muto Cindy Paul Jesus, hakazamo na Abdulaziz Rivaldo. Muri aba bakinnyi ngo uraza kujya yitwara neza muri iki cyumweru mu myitozo niwe uzafata umwanya kuri match Rayon Sport izaba ifite muri weekend, izaba ikinamo na Marine. Uraza kwitwara neza ku ruhande rumwe rw'iburyo cyangwa se rw'ibumoso araza gufata umwanya. Aruna Feruza ari mu ngamba mw'abantu mwe. Ikindi kintu wamenya ni uko ngo bagiye kugerageza guhereza imipira myinshi Tambwe Gloire kugira ngo bazamugire top scorer, mu gihe nta mwatakura agaragara cyangwa muri bariya babiri bafite ibibazo by'imvune. Tambwe Gloire bavuze ko rwose agiye kujya bamupuraza imipira myinshi cyane, bakareba ko yababera top scorer. So, ubwo andi makuru nagarukaho kuri Prosper Muhirwa ni uko uyu mugabo ngo yifuzaga ko Rayon Sport itsindwa za ndani nyine, ngira ngo Rutsiro anazemo igitego, ngo umugabo asa nk'uwishimamo ukuntu. Rayon Sport yatsinze igitego cya gatatu, umugabo ahita afata imodoka aritahira, ntacyo arakigwana nacyo. Rero nyine birumvikana, ntabwo ari nyuma ya Tadeyo nyine, ntabwo ari nyuma ya Tadeyo. Nicyo mwamenya, uyu mugabo Prosper Muhirwa rwose ushobora no kuba wanyuze no mu bakinnyi bamwe na bamwe ngo bitsindishe, bashaka kubirandura Tadeyo, ariko abakinnyi ari abaporo, aba ari abaporo. Kuri Bigimana Bedi, Zandani zavuga ko kuri Bigimana Bedi, kubera ngo igihe amaze adatsinda igitego, yararize rwose ku munsi w'ejo nyuma yo gutsinda igitego, kubera ngo ibitego yaramaze iminsi ahusha cyane muri ekipe y'igihugu. Yaramaze iminsi ngo ari guhusha ibitego muri Rayon Sport, yahushije penalite, yaramaze iminsi nyine ahusha ibitego nyine. Abedi ngo yari azi ko rwose hari umuntu waba waramuroze. Abakinnyi b'i Burundi nuko babyemera. Abedi rero atsinze igitego, aravuga ati: "Ahangaha ndizinguye," ati: "Ubu ngubu ibintu birakomeye mwa hey. Ati: "Mugiye kumbona." Abedi niyo mentality afite kabisa, yari azi ko ngo bamugiriyeyo, sinzi rwose. Ubwo niyo mpamvu mwabonye agize akantu k'akashitse ku buntu kabisa. So rero ni ibyo ngibyo kuri Bigirimana Bedi. Ubwo ku bakinnyi babiri barimo Fall Ngagne na Asumani Ndikumana, umuganga ubakurikirana bya buri munsi, birumvikana umuganga aba ari umuganga wareba ubuzima bw'umukinnyi, akareba kiriya kintu, akareba ko imvune imeze, akareba uko umukinnyi agenda, ubuzima bwa buri munsi. Abakinnyi rero babiri ngo harimo 50/50, ngo birashoboka ko bakina kuri match ya derby, ariko ngo birashoboka ko batanakina. Ariko yahoze atsindagira avuga ko ngo amahirwe menshi ari uko bashobora kudakina. Ari naho umutoza abona Feruzi ngo ari gushaka umuwinger uzagera kuri match ya derby, yarafatishije ari abawinger babiri, Azizi Basane ndetse n'undi muwinger ngo agiye gutoranya muri abo bakinnyi batatu navuze, kugira ngo byibuze ngo azabe afite umuwinger wafatishije nyine, umuwinger wafashe umwanya, wenda niko nabivuga. Ariko aba bakinnyi uko ari babiri bose ngo bafite imvune nyine nyine ubona ko nyine bose bari ku rwego rumwe, bashobora kuzagarukira igihe kimwe. Ariko match ya derby ngo bizaterwa, ariko ngo uko ababona bashobora kutagaragara bose. Ariko no kujya ibyumweru 3 ni byinshi, hashobora kuba wenda impinduka bakaba bagaragara. Ariko nyine niyo makuru ava ku muganga. Ariko gato ku witwa Paul Muvunyi nawe rwose, icyo mwamenya ni uko ngo uyu mutaramu Tadeyo yamuvuyeho cyane sha, ngo yaragiye pe. Tadeyo ngo ikipe agomba ayisigarane wenyine, cyangwa se ngo ashake abandi bantu bo ku ruhande batari muri board. Paul Muvunyi yaragiye. Ariko icyo mwamenya rero, ariko iyi nkuru hari igihe nzayigarukaho, abagabo bapfa ibintu byinshi, ariko mu bintu bapfa mwamenya, bimwe mu bintu bapfa mwamenya harimo na match ya derby ekipe ya Rayon Sport iba yakiriye, hakabamo match ya Rayon Day, ndetse n'imikino imwe n'imwe ekipe ya Rayon Sport iba yakiriye. Ubu barakubwira ngo Tadeyo, aba bagabo, dore icyabaye imbarutso ni ziriya match za Yanga, ya match ya Rayon Day. Abagabo ngo batashye ariko bavuga ati: "Tadeyo arakize, karabaye." Baba bapfa ibintu byinshi aba bagabo, ariko Paul Muvunyi ntawe uhari rwose, aheruka kureba match ya Rayon Sport kera, yaragiye cyane. So rero ni ibyo ngibyo, ni ibyo nabwira abakunzi ba Rayon Sport, mugire ibihe byiza cyane.